Kimwe gusa. Olivier. Ni igitego 1-1. Ni match ngira ngo mwari mufite, ariko ntabwo bigenze neza, ntabwo mubashije kubona amanota 3 yuzuye. Twavuga ko habuze iki uyu munsi? Ikintu cya mbere cyo, ndabanza gushimira buri mufana wese wa Rayon Sport wabasha kugera aha ngaha. Ndashimira abakinnyi ku buryo babashije kwitwara, uburyo bakinye, kuko ekipe twayirushije muri rusange nuko twabuze amahirwe, ariko ndakeka ko ubutaha bizagenda neza. Tuzakomeza dukore kurushaho, ariko bizagenda neza ubutaha. Uyu munsi twavuga ko niki umutoza yababwiye, niki cyatumye muri déterminé? Kuko iyo ugiye kureba ekipe yakinnye uyu munsi n'iyakinnye match iheruka babatsinzemo, ntabwo zitandukanye. Ikintu cya mbere ni uko yatubwiye ko tugomba kuba aggressive, communication. Numva ko byose twabashe kubikora kandi byabagiye kugenda neza, twabashe no kureba chance. Rero ubutaha ndakeka bizagenda neza. Hanyuma kwize match mwawe musa nkaho muyifite mu ntoki, mwanaganje ikipe ya APR, ariko hagati mu mukino mugasa nkaho mutumvikana mu ibyemezo by'umusifuzi wo kuri la penalty, waberetse umusifuzi ko nta kintu cyabaye. Nta cyabaye, nta cyabaye rwose, nta cyabaye. Umupira niko ugomba kugenda, kandi umupira ntabwo uvugirwa hanze, umupira bibera mu kibuga. Ndakeka ko ibyo bavugaga twabarushije 100%. Olivier. Hanyuma Olivier. Olivier, kugeza aka kanya navuga yuko ukurikije uko amakipe ahagaze, muri ekipe ya kabiri kuri APR, ubundi haracyari imikino. Urabona hakiri amahirwe ku gikombe cya shampiyona? Rero turakomeza dukore, dufite intego ebyiri: hari shampiyona, hari igikombe cy'amahoro. Turakomeza dukore turebe icyo tuzabasha kugeraho cyangwa tuzabasha gutwara, kizaba ari icyo ngicyo. Yes, Niyo ntego Olivier. yacu. Olivier, hari indirimbo iherutse gukora a challenge agize ati ya Padox. Ese reaction yagize, we mwaravuganye, wabyakiriye ute kubona agize reaction? Ni ibintu byiza iyo ukoze ikintu umuntu akabasha kuba yagishima, ni ibintu bigaragara ko wakoze ikintu cyiza, kuko nawe ndamwifuza gutera imbere nk'uko nawe ashobora kuba yanyifuza gutera imbere. Ndumva nta kindi kirenze. Yavuze ko azaza i Kigali, mwaravuganye ni box nda? Twaravuganye, ambwira ko bishobora kuzashoboka, nshobora kuzavugana n'abantu cyangwa akagira abantu bamwegera kohereza igitaramo. Hanyuma kwize nicyo watubwiye ku mutoza hari ingingo, bigasa nkaho noneho hari bond imaze kuboneka muri Rayon. Nicyo watubwiye ku mutoza hari ingingo, arimo arafasha igihugu. Arimo arakomeza kudufasha communication. Burya umuntu ubasha kumvikana mu rurimi, ubasha kugira inama, ugufasha nk'umuvandimwe, ndakeka ko byinshi tuzabasha kuba twabigeraho nitubasha komeza kumva ko kijya tubwira. Abantu Hanyuma rero bagiye Olivier. kugira ubwoba. Ntibagire ubwoba, murakoze. Hanyuma Olivier, ikibazo cyanjye. Bamwita Olivier. Aka kanya muri 1/2 cy'igikombe cy'amahoro, APR nayo ni hiri, birashoboka yuko mushobora kongera guhura kuri finali y'igikombe cy'amahoro? Urabyifuza yuko Ni ibintu nakwiye kuba nifuza kuba nabona, kandi nifuza ko tuzakina kandi tuzabakuraho. Aho kamahirwe masa, Olivier. Inshallah, murakoze. Asantizo kabisa ebana amwita.